Ejo bundi turi mu ishyamba turi kuganira, umutipe nyine aratangira anza inyuma. Urumva yagiye inyuma y'umugongo, noneho akajya anganiriza, ambwira ibindi bintu bitanerekeranye n'ibintu by'imibonano. Ariko mve ngo yatangiye kubimbwira, akajya agenda akoza akarimi nyine. Hari ukuntu umuntu agukozaho akarimi bene hano gutya ku ijosi, hafi y'ugutwi, urumva? Noneho yagenda akagukozaho gutyo, kumva ni byiza. Noneho undi yagiye akankozaho, numva ibintu bitangiye guhinduka. Yari abizi ko nkiri isugisha, nawe yari abizi. Byakoze igihe kinini nyine twabaga turi kumwe, ari nka nijoro turi ahantu hatabona. Cyakoze nyine yajyaga ntera udutoki tu. Twaba twicaye nk'ahantu, mana, akanshyukwisha, namara gushyukwa agatangira akanshyiramo udutoki nyine, akantera finger. Ariko ntabwo nyine yagiraga cyane tu, ariko intoki zo sha nari nzimenyereye, ariko ntinyimboro shaho. Noneho kubera yuko wa mukobwa inshuti yanjye yari yarambwiye ngo bamusugira yarababaye, nari mfite ubwoba. Noneho umutipe duhagarara mu ishyamba turi kuganira, agenda nyine ankozaho ururimi gutyo hafi y'ugutwi. Umva man, buri uko abikora ngenda nzana urumeza, nkumva nyine utuntu turi kunzamuka mu mubiri. Noneho hari ukuntu yaturutse inyuma arampobera, akajya ambwira gusa ngo: "Jane, ndagukunda, ndagukunda cyane ni ukuri." Noneho yabimbwira man, akajya abivuga ameze nk'umuntu uri kongorera. Mana we, nkumva ndi gushyukwa byatari. Noneho icyakurikiyeho, yaragize nyine andi inyuma, akajya agenda ankozaho imboro ye, akajya ankozaho imboro ye, ayinkozaho inyuma ku kibuno, nkabyumva ariko nkaceceka nyine, simbigire ibintu bya hatari. Agomba kuyinkozaho, umva inkoko zanjye ziragenda zirahagarara kubera gushyukwa. Noneho zimaze guhagarara, amaze kubyumva ko nashyutswe, yahise noneho atangira gukarisa utumoko, atangira kugenda adukuraho nyine. Aho nakura ku mutwe w'ibere, kariya kamoko nyine, hari ukuntu gafata mu ntoki ebyiri ugasa nk'ugakiniraho nyine. Noneho yabikora nkumva twa tuntu turi gutera mu gituba nyine kubera gushyukwa, numva gitangiye gutera we, numva gitangiye gutera, kiratera, kiratera, nawe akomeza gukarisa inkoko. Noneho ibere riragenda rirakomera, umva imubwira iragenda irakomera, irakomera, ariko mfite ubwoba, mfite ubwoba, ndi kuvuga uti: "So noneho ndamucika." Urumva noneho ubwo ikintu cyabaye nyuma y'ibyo, yabonye nyine ko natangiye gushyukwa, ubundi arambwira ngo: "Shashire," ngo waretse nkakora ku gituba cyanjye nkumva uko kimeze. Ndamubwira uti: "Nta kibazo, gikoreho." Ubwo n'undi yari asanzwe agikoraho, ari kuntera finger, arangije anyuza nyine akaboko imbere mu ijipo, ashyira mu ikariso, ubundi atangira gukora nyine mu gituba, ariko ahera ari kuri rugungo. Noneho akarisa rugungo, arayikarisa, ubundi iragenda irabyimba koko. Arangije atangira kumbwira ngo: "Sha Jane," ngo nse ngo nkubumbura amaguru ho gatoya, ngo ndetse nyine nkutandaraza kugira ngo abone uko akora hasi no mu mwenge. Urumva mva ndangije ndatandaraza, ndatandareza, noneho atangira kugikoramo, umva cyashyutswe cyoroshye byatari. Atangira kugikoramo, akajya azungurizamo urutoki, noneho bikajya bivuga ukuntu mu bisoreza ariko nyumva bigasakuza. Mva arutsungurizamo, ubundi biravuga, rukuyemo, mbona umva rwuzuyeho ururenda rwinshi byatari. Arangije arongera arabyihorera, noneho arongera arampobera, ahubwo ampobera nyine aturutse inyuma mu mugongo, ariko kumpobera imvura yari yahagaze byatari. Urumva yahagaze byahatari, noneho kubera guhagarara akajya asa nk'aho ari kuyinjomba nyine, ayinkoza ku matako, ku mabuno. Mva akajya ayibyiga nyine, asa nk'uri gucumita, acumita ku mabuno, acumita ku mabuno. Noneho hari ukuntu yabaga umva yayiringanije neza no hagati y'amabuno, ubundi nkumva atangiye kugenda ayikozamo, agenda ayikoza hagati y'amabuno, ayikozamo. Noneho umva arakomeza, arakomeza, noneho ndashyukwa neza neza, ya kariso nari nambaye yose iratoha, iratoha. Numva harashyushye, nkajya numva icyama amazi nkapfa kogamo basi bya ubushyuhe burimo bwagabanuka. Noneho umutipe ikintu yakoze, yarambwiye uti: "Chérie, wambabariye ukampa?" Ndamubwira uti: "Shabe, ntabwo nabikora, urabizi ndacyari isugi, mfite ubwoba." Arangije arambwira ngo ntabwo ndi bukubaze, ngo ntugire ikibazo. Urumva, ndavuga uti: "Si umbyemere." Noneho jama yaragiye afungura lisani, asohoramo imboro ye. Amaze kuyisohora anzamura ijipo. Amaze kunzamura ijipo, sasa atangira kujya ankozaho imboro we, akajya yinkozaho, yinkozaho, yinkozaho ku mabuno, yanyihoreye. Ahubwo noneho agahita ampobera, akamfatira imbere, akifatira utunyonyo. Noneho ndashyukwa, numva ngiye gupfa. Akomeza kumbwira ngo: "Chérie," ngo "ni ukuri," ngo "ntabwo ndakubabaza." Noneho njye nyine ejo nari mfite ubwoba pe, ariko ndavuga utundi wa mugani ibintu bahiregera bavuga ngo biraryoha, wabigerageza basi, nubwo ndi bubabare nkapfa kugerageza. Urumva, umutipe arambwira uti: "Chérie we, ntugire ikibazo, sindakubabaza," ngo nimbona uri kubabara ndahita nyikuramo. Arangije amanurira ikariso nyine. Urumva, ntabwo yigeze ankuramo ijipo, twari turi ahantu nyine mu gashyamba. Amanura ikariso. Amaze kumanura ikariso, noneho afata, kuko yari andi inyuma, afata ya mboro ye atangira kuyishyiramo, ariko ntiyahita igeramo nyine kubera ko nari ndi kuyifunga mfite ubwoba. Ahubwo noneho arayifata, arambwira ngo ninuname. Urumva, ndunama, ndahina nyine, mfata ku kantu k'agati kari kandi imbere, ubundi ndahina. Ubundi jama akajya numva ari gutazura, atazura ashaka umwenge. Ngiye kumva numva yikojejeho. Urumva, ndavuga uti: "Chérie, ndakwinginze." Arambwira ati: "Ntugire ikibazo, sindakubabaza." Noneho nimba yari abizi, kuko yari amaze igihe kinini antera finger, ntera intoki, andongoza intoki, arangije tangira arayifata nyine, numva atangiye kuyisusekamo, ariko numva ni nini, numva nyine ntangiye kugira ubwoba. Arangije aratangira ayishyiramo gake gake gake, umva ashyiramo umutwe asohoramo, ashyiramo umutwe asohoramo, kuko yari yabwiye ko atari bumbabaze. Arakomeza ashyiramo umutwe, noneho nkajya ngira ubwoba, nkavuga: "Chérie, sumbabaze." Uzi ukuntu cyambwiraga, kikambwira ngo: "Yego chérie," ngo "komeza ngo utake gutyo," ngo numva ari byiza. Ndakibwira kuvuga ngo sumbabaze, ngo yiga ngo gutyo uri kubivuga. Noneho nanjye ndakomeza nyine, ndabikibwira: "Chérie, sumbabaze, sumbabaze." Mva kikabikunda. Noneho arangije nyine atangira kuyishyiramo, noneho numva ari kurenza umutwe ikajyamo noneho yose. Mana we, numva itangiye kujyamo, mva numva nyine ni uruntu runini ruri kunyinjiramo, ariko sha ntabwo yigeze ambabaza. Umva nari nashyutswe byatari. Atangira kugenda ayishyiramo, numva biraryoshye. Urumva, ariko hari ahantu yasaye nk'ucumitamo yewe, numva ndababaye byatari, ndasimbuka ngo hakurya. Arambwira uti: "Chérie, mbabarira, byari bincitse, nukuri sindongera." Ariko bitewe n'ukuntu nari numvishe ari byiza, ndongera ndagaruka. Arongera nyine aratangira araswera, arongera aracumita, ariko noneho atangira kubikora gahoro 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 gahoro. Umva, ninkubwiza ukuri ko nta maraso nigeze nzana, urabyemera? Ni ukuri kw'Imana, nta maraso nigeze nzana. Man, nararyohewe, ndaryoherwa. Noneho arangije atangira kurongora cyane, atangira kurongora cyane. Ahubwo ibyabaye, numva yatangiye abonye ko nta kibazo ngize, nangiye kuyimenyera, atangira kurongora cyane. Noneho ayishyiramo yose, ayishyiramo yose, nta kintu yikanga. Ariko sha nari ndushye umugongo, ndamubwira uti: "Sha chérie, ndarushye, reka dushaka ukundi kuntu tubikora." Noneho arambwira uti nicare hirya, hari ahantu hasaga nk'aho hameze nk'aho ari agakingo, aba ariho nyine ansasiraho akenda, ndicara. Noneho answera sasa aturutse imbere. Urumva, mpindukiye ndebye mbura ukuntu isamani yuzuyeho ururenda yose iri kuyaga. Umva, iri kuyaga wagira ngo bayikuye nko mu mavuta. Mana we, ndavuga uti: "Mbega umushyukwe!" Noneho ndicara, ndatandaraza. Noneho type araza nyine, azana utuganza, afata igitoki nyine, arabanza aragitazura, afata imishino, akaboko kamwe gafata umushino umwe n'akandi gafata umushino umwe. Arangije aratazura. Amaze gutazura arebamo imbere, manini mbona arimo kundungurukamo, arebamo imbere, ariyabwira kumva ngo ntabwo nari nzi ko ngo ubu bwiza nzabubona, igisubizo nize kanyica. Arangije ahita azana ya mboro ye, none Imana ihagaze nk'igiti, arayizana ahita ayicomeka kandi hagati agifashe ya mishino. Noneho atangira gucomita ayifashe. Ndavuga: "Si nabyo noneho bibaho?" Umva, yifashe mu ntoki, noneho akajya ashyiramo, akongera agakuramo yose akayisohora. Urumva, akongera agasubizamo, akongera agakuramo yose akayisohora. Noneho ageze aho arekura ya myeyo. Ayirekuye, ahita asa nk'usohoye noneho imboro ye, atangira gusa nk'uri kunkirigita nyine, akirigita imishino. Man, nashatse kwinyarira. Ndamubwira uti: "Chéri, wambabariye nkanyara?" Nawe uti: "Reka mbanze nyare." None akajya ambwira ngo: "Oya," ngo: "Oya," ngo: "We," ngo: "Nyare nta kibazo." Nkavuga: "Oya, usore, ugira ngo ninyarire koko? Reka nyare, ubundi ngaruke tubikore." Mva, noneho ayikuramo, aravuga ngo: "Agenda unyare." Ayikuramo, mpita nsutama. Umva, nimvuga ninda kwinyarira, ndasutama sha. Nsutamye, uzi ko zanze kuza? Ni ukuri ko Imana, inkari zanze kuza. Ndasutama, Aranseka, aranseka, arambwira uti: "Nari nabikubwiye ngo nyare, ngo ndi kubigukorera, ngo urabyanga, ngo none reba ngayo," ngo: "Ni amazi," ngo: "Ntabwo yapfa kuza," ngo: "Kereka basi," ngo: "Mukirigise ngaho ngaho." Ndaseka, ndamyorera, nawe uti: "Nyine ubwo natinze bisubirayo." Ndongera ndicara, noneho ndongera ndicara nyine, arongera aragaruka. Man, yarambwiye uti: "Urane wambeshye, ntabwo wisugi." Ndamubwira uti: "Man, izina ry'Imana, niwe muhungu wa mbere nzwiye, nibwo bwa mbere mbora nyinjiyemo hamwe, ariko intoki zo naraziriye." Ahita ambwira ngo kuko wasanga ngo ariyo mpamvu utagize ubabara cyane. Urumva, maze kwicara, umva, arongera ayishyiramo, noneho ayishyiramo yose. Umva, abikora gake gake neza shaho, ndabikunda. Ariko yarancungaga, akagira gake gake, najya kumva nkahita numva acumise cyane, acumise cyane. Noneho hari ukuntu yabikoze, ayisohoramo, ayisohoyemo arongera ayishyira ahandi ko hagati y'imishino nyine. Umva, arangirigita, arangirigita, arangirigita. Noneho numva nenda kwinyarira, ndamwinginga, ndamubwira: "Chéri, reka mpite njya hasi vuba vuba, mfatirane imiti nyara." Arambwira ati: "Noneho ntabwo mbyemera ndebe." Yarakomeje, arakomeza, arakomeza, ahita ambwira ngo ni amazi we, ngire kure. Ndavuga niyo amavangingo numva bavuga ngo yumva, ntabwo nari mbizi. Noneho ikintu cyanyemeje ko ari byo ni ukuntu yabaga biretse, najya hasi ngiye kunyara zikanga. Noneho arangije, arongera arankirigita, arankirigita, arankirigitamo hari hagati. Man, nagiye kubona mbona inkari ziraje, ndinyarira, ziramupiririzaho, mva, nyinshi. Noneho arangije, abonye zije, ahita amakubita cyane imishino, arayikubita cyane, arayikubita cyane, noneho bijya byaza byinshi. Man, ntabwo namenye uko biri kugenda biraza byinshi, byinshi, byinshi. Ndavuga uti: "Mbega ibintu!" Noneho ubwo yarabikomeje, arabikomeza, arabikomeza, arangije arekera sasa gukubita imishino, ahubwo azamura imboro ye, ayikoza kuri rugongo. Urabona, hari ukuntu uzunguza rugongo uri gukuraho imboro, nk'umuntu nyine uri kuyitonora tu. Niko yabigenje, akubaho nk'umuntu uri kuyihata. Man, akubaho imboro, cyari cyoroshye, ntabwo nababaraga. Ayikubaho, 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 n'igitoki mbona gitangiye kubyimba neza. Numva gitangiye kubyimba, gisa nk'igihugu kirimo kiratumbuka. Numva sinzi ukuntu mbaye, numva ibintu byose birahindutse, numva meze nk'umuntu ugiye gupfa, ngira ubwoba. Man, arakomeza, arakomeza, noneho ntangira guhumeka nabi, numva n'igihunga cyinshi. Nagiye kumva numva ndagagaye neza neza, numva ibintu biramfashe, umuriro uramfashe. Ndamufata, ndamunusha, ndamukanda, ndasakuza. Arangije arambaza uti: "Ni ubwa mbere urangije?" Ndamubwira uti: "Ni ubwa mbere." Uti: "Byari bimeze bite?" Ndamubwira uti: "Nta n'ikintu cyiza nkacyo." Man, yaransweye ku buryo niyo mbitekereje bidacyuka. Man, mbega uriya musore ni umwana mwiza! Uzi umuntu uguswera bwa mbere ntakubabaze, akanakuryohereza, n'uwo mutari no ku buriri, muri mu ishyamba? Yaranswe, ndavuga uti: "Niwe musore wa mbere ku isi kabisa." Umva, kugeza na n'ubu nta n'undi muhungu ndaryamana nawe, ariko noze kiri ahora ambwira ati nzagerageze ngo njye ku wundi muntu numva itandukaniro. Buriya ngo umuntu umwe ngo ntabwo wamenya ngo karenze, ngo kereka iyo uhuye n'abandi. Ariko nyine ntabwo biranzamo. Numva gutika, nkomeze nifate, nkomeze ndyamane n'uyu nguyu, ndebe bizandinda kujarajara. Ariko sha, yarambwiye uti: "Wa mukobwa we, uraryoshye," ngo ni muciye inyuma nkazagera ate. Umva, ubwo rero uwo munsi byararangiye nyine, nawe ararangiza. Ubu rero ukuntu yarangije, cyo kuzarangiza nabi shaho. Umva, aracumita, man. Noneho sasa tubirangije, yaracumise, aracumita, aracumita, aracumita n'imbaraga nyinshi, ye kwambura intanga ziraje, ariko ahita akuramo azimena hanze. Umva, azimena hejuru ku gituba, azimenaho zitangiye gushoka zitaragera hasi, ahita ampanagura. Arangije arambwira uti: "Nzi kumenyamo, ndabizi ushobora gusama kandi ukiri mutoya, bikawugira bikaduteza ibibazo. Noneho ahubwo ibyabaye twarangije kubikora, nambara sous-vêt, nteye intambwe ya mbere numva ndapfuye, mu nda harandiye. Nteye intambwe ya kabiri, numva mu nda harandiye, ntangira kumva mu nda hano yo hasi ahantu imboro yakubitaga nyine imana, numva hatangiye ari kundya, ari kundya." Narambwira uti: "Ihangane, birahita bishira, nuko ari ubwa mbere wari ubikoze, ariko bihita bishira." Esha mva nagiye bihiriye, ngenda ameze nk'umuntu wunamye, ariko bwakiye meze neza. Ariko sha mukumbuye, mbega umusore, mva neza, baransugiwe rwose.